Ndagusuje ukunda ibaba makiyaje. Uyu munsi tugiye kukuganirira uburyo ushobora kwita ku munwa wawe ukagira iminwa myiza yoroshye, ku buryo kurebye wese abona ko iminwa yawe ifite isuku kandi ikeye. Kugira iminwa yumye ntabwo biba bisa neza, nubwo za rabero akenshi zituma iminwa isa nk'aho itumye. Hari igihe biba bidahagije. Niba uri umuntu ushaka ko iminwa yawe isa neza, ikoroha kurusha ibisanzwe, reka turebere hamwe uko wabigenza. Ikintu cya mbere cy'ingenzi ni ukunywa amazi. Mbere na mbere y'iminwa yawe yumye biba biterwa kenshi n'uko utanyweye amazi ahagije. Kunywa amazi menshi kandi buri munsi ni cyo kintu cya mbere wakora mu kwita ku minwa yawe. Ikindi cy'ingenzi ni ukugira amenyo asa neza. Iyo iminwa yawe uko yaba isa kose, ufite amenyo asa nabi, byose bihita bipfira rimwe. Urabanza by'umwihariko ukamenya ko ugomba koza amenyo kandi buri munsi. Impamvu ni uko burya koza amenyo bituma n'umwuka mwiza uva mu kanwa ushobora gukurura no kureba akaba yakumva ko ufite isuku. Ikindi burya kigize umunwa ni ibice bizengurutse umunwa, ahubwo tujya tujya ku gukura utwoya tuba tuzengurutse umunwa. Umuntu ufite ubwoya burebure bwo mu mazuru iyo asetse ukagaragara ntabwo biba bisa neza. Rero icyiza ni ukubwogosha no gukuraho bwa bundi uzengurutse umunwa. Ukoresha agakoresho kabugenewe ugatangira kogosha ubwo bwoya bwose, ubundi ugasigaho amavuta yoroshya iminwa. Ushobora no gukoresha urwembe ukaba wakuraho utwo twoya witonze, bitabaye ngombwa gukoresha ibikoresho bihenze. Bitewe n'ukuntu iminwa yawe yari yumye, gukoresha uburoso bishobora no gukuraho uruhu rwose rwari rwumye mu gihe ushaka gukuraho uruhu ku munwa. Mu gihe rero ubona bitivanyeho, ushobora kwifashisha scrub yo ku munwa. Niba utayifite, ushobora kuyikora wifashishije amavuta ya gikotoro ya vaseline, ukavanga n'agasukari gake, ukasa n'usigiriza ku munwa. Twa duhu tuba turi ku munwa dupfuka turiho tukavaho tugashiraho, bikaba byagufasha kugira ngo iminwa yawe yorohe. Nyuma ukaza gusigaho amavuta meza y'ingenzi yabugenewe. Umaze gukoresha scrub wasiga amavuta ku minwa yawe kugira ngo uyirinde kuma. Wakoresha amavuta atandukanye ashobora kwisigwa ku munwa, ariko by'umwihariko y'umwimerere nka coconut oil cyangwa castor oil. Hari kandi uburyo ushobora kwifashisha maske y'umunwa. Ubu ni ubwoko bwa rabiro zakozwe ku buryo zoroshya iminwa yawe cyane cyane kandi ntiyume cyangwa se ngo icike, izwi ku izina rya lip mask. Udafite lip mask wakoresha rabiro yawe usangane, aho iminwa yawe iba yoroshye mbese ikeye. Nguko uko wakwifashisha twinshi mu dukoresho dutandukanye ukoroshya umunwa wawe, bityo n'ukurebye wamusekera akabona koko ko n'umunwa wawe ukeye kandi wabigizemo uruhare kugira ngo umunwa wawe ube mwiza. Abantu bakubaza ibanga rindi ukoresha rikabayobera, kandi ari uko wita ku munwa wawe nk'ibindi bice byose bigize ubwiza bw'umubiri wawe.